Haleluya, bwoko bw'Imana. Amen. Inshuti, bavandimwe, Imana ishimwe. Dushimiye Imana ko iduhaye umwanya kugira ngo tuganire ku ijambo ryayo. Imana nikomeze guhabwa icyubahiro. Reka dusenge, dusabe Imana imbaraga, dusabe Imana kugira ngo ikomeze kudushyigikira muri uyu mwanya. Turagushimiye, Imana ishobora byose. Turagushimiye, Witeka Muremyi w'isi n'ijuru. Turagushimiye, igitare twubatseho. Turagushimiye ko ubana natwe, ukatugira neza uko bukeye n'uko bwije. Icyubahiro ni icyawe. Uyu mwanya uduhaye igihe nk'iki kugira ngo twunguke iby'umwuka, twunguke ibikomeza ubugingo bwacu. Turagushimiye, icyubahiro ni icyawe, nyagora ku ngoma. Ndagusabye rero ngo niweze buri wese, utubabarire cyane kandi utuboneze mu izina rya Yesu. Uwiteka, turi imbere yawe, uze kubana natwe kandi nyagora ku ngoma, Mana yera, ijambo ryawe rize kutwubaka, ijambo ryawe rigire ibyo risenya n'ibyo ryubaka mu mitima yacu, kandi tuze gukomera kubw'ijambo ryawe. Tugire neza, ube mu ruhande rwacu, ugira neza mu gacya mu izina rya Yesu, amen. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana turaza gusanga mu gitabo cy'Abacamanza. Nahaye intego ivuga ngo tugirire Imana yacu icyizere. Haleluya. Amen. Imana yacu tuyigirire icyizere. Ifite imbaraga, ubutware n'ubushobozi, irakiranuka, ni Alufa na Omega. Imana itugire neza. Reka dusome mu bice 13, igitabo cy'Abacamanza, ibice 13. Turahera ku murongo waho wa kabiri, turagera n'uwa gatanu, dusimbuke dusome wa 24, tugarukire kwa 25. Imana itugire neza. Nuko hari umugabo w'i Sora wo mu muryango w'Abadani witwaga Manowa. Umugore we yari ingumba itigeze kubyara. Marayika w'Iteka yiyereka uwo mugore, aramubwira ati: "Dore uri ingumba, ntiwegeze kubyara, ariko uzasama inda ubyare umwana w'umuhungu. Nuko ndakwinginze, wirinde kunywa vino cyangwa igisindisha, kandi ntukarye ikintu cyose gihumanye, kuko uzasama inda ukabyara umuhungu, kandi ntihazagire umwogosha, kuko uwo mwana azaba umunaziri ahereye akiva mu nda ya nyina, kandi niwe uzatangira gukiza Abisirayeli amaboko y'Abafilisitiya." Imana itugire neza. Ku murongo wa 24: Nuko hanyuma y'ibyo umugore abyara umuhungu, amwita Samusoni. Umwana arakura, Uwiteka amuha umugisha, maze umwuka w'Uwiteka atangira kumukoresha i Mahanedani, hagati y'i Sora na Eshitawoli. Imana itugire neza kandi Imana itwambike imbaraga. Haleluya. Amen. Dusomye ijambo ry'Imana risa nkaho ari rirerire, ariko hari mwari musanzwe munarizi. Hari igihe uba waranaryisomeye cyangwa se bararigusomeye, ariko iby'Imana ntabwo bimenyerwa. Imana itugire neza. Urabimenya, ariko ntabwo uba ugomba no kubimenyera. Imana itugire neza. Hanyuma dusomye ijambo ryiza ritwereka yuko Imana yacu iba izi buri kimwe cyose. Iri jambo dusomye ngo uyu mugore wa Manowa, ubwo marayika yamwigaragarizaga, yaramubwiye ngo: "Dore uri ingumba itarigeze kubyara." Bisobanuye yuko buri kintu cyose mu buzima bwacu, uko cyaba kimeze kose, Imana igize gute? Irakizi. Yatumye rero marayika wayo kuri uyu mugore wa Manowa. Imana itugire neza kandi Imana idusange. Navuze ngo tugirire Imana yacu icyizere. Imirimo yayo ni myiza, Imana igira neza. Twizere Imana yacu, iyi Mana tuyigirire icyizere. Hanyuma marayika abwira uyu mugore wa Manowa ngo: "Dore uri ingumba kandi itarigeze kubyara." Imana yari izi agahinda k'uyu mugore, yari izi ukuntu ajya ababara, ababazwa n'uko atigeze kubyara. Imana itugire neza kandi Imana idusange. Hanyuma rero yohereza marayika. Kugira ngo asange uyu mugore, amubwire yuko azabyara umwana. Imana itugire neza kandi Imana idufashe. Haleluya! Imana ni nziza. Twizere Imana yacu, tuyigirire icyizere. Imenya agahinda kose dufite, imenya ibyo dukeneye byose, izi buri kimwe kitubaho muri buno buzima. Imana ishimwe cyane. Haleluya! Hanyuma iyi Mana rero tugirire icyizere iratangaje cyane. Iyi Mana ikora imirimo, iyi Mana irakiranuka, ntabwo ijya ihinduka. Imana itugirire neza. Hanyuma rero igihe kigeze, igihe gikwiriye, ngo umugore wa Manowa agira gute? Abyara umwana. Ariko hagati aho umugore wa Manowa yabwiye Manowa, aramubwira ati: "Hari umuntu w'Imana wansanze, ambwira yuko nzabyara." Hanyuma Manowa kubyizera biramugora. Bimaze kumugora, asaba Imana yuko uwo muntu yazagaruka. Kandi koko igihe kigeze agira gute? Aragaruka. Imana ishimwe. Agaruka aravuga ati: "Ibyo navuze nuko bimeze." Haleluya! Agomba kubyara umwana w'umuhungu. Ariko rero ineza y'Imana tuyakira, tuyisingira, kuko hari ibintu natwe twigomwa. Ntabwo tukiri abacu ngo twigenge. Ibyajyaga bitunezeza ntabwo ari byo byo kutunezeza uyu munsi. Twajyaga tunezezwa n'ibibi, ariko uyu munsi kubera turi abana b'Imana, ibyo bibi tugomba kubyigomwa. Hari ibintu byinshi bijya binezeza abantu, ariko iyo wamaze kumenya Imana, iyo urimo gushaka gusingira ijambo ry'Imana, icyo Imana yakuvuzeho, hari ibyo ugomba kwigomwa. Imana itugire neza kandi Imana itwambike imbaraga. Iyi Mana yacu tuyigirire icyizere, ntabwo ijya ihinduka. Uko yari iri, uko yahoze, na n'uyu munsi wa none niko iri. Imana itugire neza. Haleluya! Amen. Rero ntabwo Imana yacu ihinduka. Ijambo yavuze irarisohoza. Itumaho rero uyu mugore wa Manowa. Icyo gihe marayika akimara kubwira Manowa yuko ibyo yavuze ari uko bimeze, ariko amwibutsa yuko atagomba kunywa vino, igisindisha icyo ari cyo cyo, hari ibyo yagombaga kwigomwa. Imana ishimwe. Nimba warajyaga ujya mu bapfumu, unasenga cyangwa se utanasenga, ariko ukajya no mu bapfumu kujya gushakayo ibiki byose, ibyo ngibyo ugomba kubyigomwa kugira ngo usingire icyo Imana yakuvuzeho. Uyu mugore kugira ngo asingire icyo Imana yamuvuzeho, yagombaga kwigomwa ibyo byose Imana yamubwiye, kwigomwa izo vino, ibisindisha byose. Imana ishimwe. Hanyuma rero hari ibyajyaga bitunezeza natwe, ibyo umuntu yajyaga yitwaramo, yitwara, kamvuge mu mvugo z'ab'iki gihe, nk'amanigga n'ibiki byose, n'abajama n'abasitari. Ariko ibyo ngibyo igihe kikagera umuntu akabyigomwa, akavuga ati: "Uko biri kose ibi si byo byiza, ahubwo icyiza ni ugukurikira Imana." Icyo gihe rero usingira icyo Imana yakuvuzeho. Imana itugire neza. Rero twari turimo tuvuga tuti: tugirire Imana yacu icyizere. Imana ishimwe. Haleluya! Icyo yavuze no kugikora izagira gute? Izagikora. Tugirire Imana icyizere. Idutabara ntawe ibajije, ntawe isaba uruhushya. Ijambo yatubwiye, yaritubwiye itatugishije inama, no kurisohoza igomba kubisohoza itatugishije inama. Hanyuma rero iraza yegera umugore wa Manowa, imubwira yuko agomba kubyara. Rero nawe yagiriye Imana icyizere. Uribuka ubwo Manowa yabwiraga umugore we ati: "Rwose turapfuye, dore turebye mu maso y'Imana." Ariko umugore we aravuga: "Imana yakagombye kuba yatwishe kare, nta nubwo iba yakiriye ibitambo byacu, ariko kubera yuko yabyakiriye, ntabwo turi abo gupfa, ahubwo turi abo kugirirwa neza n'Uwiteka. Ibyo yavuze izabikora." Imana ishimwe. Uyu mugore yagiriye Imana icyizere, ndetse arakomera, arizera, yumva ko Imana imubwiye ukuri, yumva yuko ibyo Imana yavuze izanabisohoza. Ntabwo rero iki gihe ari icyo kugira ngo umuntu ave mu byiza, mu byiringirwa, avuge ngo ubu Imana ntabwo izabisohoza, Imana yarabiretse. Oya, dukwiye kugirira iyi Mana yacu icyizere. Iyi Mana irakiranuka, kandi iyi Mana yacu dukwiye kuyigirira icyizere. Imana ishimwe. Haleluya! Nuko rero ngo igihe kigeze. Nk'uko marayika w'Imana yari yarabwiye uyu mugore wa Manowa ku murongo wa 24 ngo: "Nuko hanyuma y'ibyo umugore abyara umuhungu, amwita Samusoni. Umwana arakura, Uwiteka amuha umugisha, maze umwuka w'Uwiteka atangira kumukoreshereza i Mahanedani, hagati y'Isora na Eshitawoli." Imana ishimwe. Igihe rero kigeze, Uwiteka akora imirimo nk'uko yari yarabigambiriye. Uyu mugore wa Manowa, haleluya, aratwita, abyara umwana, amwita Samusoni. Samusoni rero ngo Uwiteka amuha umugisha. Abana b'isezerano baba bafite umugisha. Rero niyo mpamvu dukwiye gusaba Imana kugira ngo abadukomokaho babe abanyamugisha, Imana ijye ibaha umugisha. Imana ishimwe. Rero uyu muryango wari ubayeho gutyo gusa, ari ingumba, ari abantu batazabyara, ariko Imana iritegereza, ibona yuko igihe gikwiriye, igihe cya nyacyo, ikwiriye kubaha umwana. Wowe guma wizere Imana. Ikintu cyatumye Imana ikora ni uko bayigiriye icyizere. Iyo wizeye Uwiteka, ubundi ikintu Imana ijya kukubwira, niba ikubwiye ngo uzabyara, menya yuko ubwo ntabwo byari bihari, ntabwo wagombaga kuzabyara. Ariko kubwo kugirira Imana icyizere, igihe kiragera, Imana ishimwe, ikakunezererwa, hanyuma nayo ikaza igakora. Imana itugire neza. Dufateho gatoya ku nkuru za Morodekayi. Morodekayi muribuka ubwo basengaga, bagasenga cyane, Esiteri agasenga n'abaja be, akiriza ubusa, akagira ubuhe, umwami ngo yabuze ibitotsi. Imana ishimwe. Natwe rero iyo turimo dusenga, hari ukuntu iyo umuntu arimo asenga anezeza Imana, ayifitiye icyizere, ayiringiye, Imana nayo hari ukuntu ijya yiyumva, ikumva hari umuntu urimo kuyisenga, ikumva hari umuntu uyiri iruhande, ikumva hari umuntu urimo rwose ayegera cyane, igahagurutswa no kuza kumva umuntu urimo kuyegera, umuntu wayigiriye icyizere, nayo yarangiza ikamugira neza. Umuririmbyi niwe wanezerewe, araririmba, aravuga ati: "Ngiyi Imana," ngo kubaha Imana birayinezeza, "ngiyi inezerewe umuntu wayo, ijya ikora mu bubiko bwayo, igakuramo kado nziza, ikayihereza umuntu wayo." Imana ishimwe. Rero Manowa n'umugore we, kubera yuko bari baragiriye Imana icyizere, bakayikorera, bakayikunda, bakayinambaho, haleluya, byatumye Imana mu gihe gikwiriye ihagurutswa no kujya kugira neza uyu muryango, yohereza marayika wayo kubabwira yuko igihe gikwiriye bagomba kuzaba bafite iki? Umwana, bagomba kuzabyara, kubera yuko Imana ariko yari yapanze, kubera yuko Imana yari yabanezerewe, kubera yuko Imana yabonaga bayifitiye icyizere. Haleluya. Tugirire Imana yacu icyizere, haba mu bihe bigoye, haba ibyoroheje, Imana ihari ngo ibane natwe, kandi Imana ihari ngo itwumve. Imana ishimwe, kandi Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro. Haleluya. Amen. Turebe gatoya ku nkuru za Elizabeth na Zakariya. Ngo Zakariya ubwo yari arimo ari aho ari ku rutambiro, aho batamba, aho batambiraga, hanyuma ngo marayika w'Uwiteka aramubonekera, aramubwira ati: "Uzabyara we na Elizabeth umwana w'umuhungu, muzamwita Yohana." Ariko Zakariya arabibaza ati: "Ibyo bintu byashoboka bite?" Ati: "Ntibyakunda." Imana ishimwe. Ngo ntibyakunda, ariko Imana ishimwe ko igisohoza isezerano ryayo. Ngo: "Ntibyakunda, dore ndashaje, n'umugore wanjye arashaje." Ariko Imana, kubera yuko yari yarabivuze, irangije irabisohoza, ibaha umwana w'umuhungu. Yitwa nde? Haleluya, bamwita Yohana. Imana ishimwe. Ntabwo ari bo bonyine Imana yagiriye icyizere ngo ibahe ibyiza, ariko natwe twagiye tubibona ibyiza. Reba umubyeyi Hana, ubwo yari arimo asenga afitiye Imana icyizere, ikumva agahinda ke, ikumva ko ayifitiye icyizere, akayinezeza, igakora mu bubiko bwayo, haleluya, yarangiza ikamuha. Ikamuhereza umwana akamwita Samweli. Imana ishimwe. Iyi Mana yacu twiringiye, iyi Mana twizeye, iyo uyifitiye icyizere biyitera gukora imirimo. Ndetse reka mubwire, n'ibyo utari ufite irabiguha, n'ibyo utari ugenewe irabikugabira. Imana ishimwe, kuko ukurikije ahantu tuba duturuka, ukurikije ahantu tuva, hari ibyo tutari tugenewe, ariko kubwo kugirira Imana icyizere igenda ikora imirimo, igenda ihindura amateka, bikamenyekana. Imana niyamamare, haleluya. Tugirire Imana yacu icyizere, haleluya. Bwoko bw'Imana, mugirire Imana icyizere, Imana itugire neza kandi Imana itwambike imbaraga, icyizere cyacu ku Mana kizamuke, kandi Uwiteka ajya akora imirimo mu gihe cye. Imana ishimwe ko iduhaye umwanya. Imana ishimwe ko ibanye natwe. Nagira ngo bakumbuze yuko kugira Imana icyizere ari byiza kandi ari iby'ingenzi. Kugira Imana icyizere biyitera gukora. Ntabwo twinjiyemo cyane ngo tujye kubisesengura byose, ariko kugirira Imana icyizere ni wo muti. Iki ngiki cyo ugicyure, uhora uvuga uti kugirira Imana icyizere. Waba uri mu mashuri urimo kwiga, kugirira Imana icyizere nibyo bizatuma Imana ikora imirimo, hanyuma amanota ikayaguha ntawe uvuye kubisaba, ntawe uvuye kugisha inama. Hanyuma Imana wizeye, wagiriye icyizere, ikabikora. Niba wararangije kwiga ukizera Imana, girira Imana icyizere cyane, niyo izafata ubwayo umwanya ikaza ikaguhereza ibyo ukeneye, ikaba yakwihera akazi ku bwayo kubera yuko wayigiriye icyizere. Girira Imana icyizere mu bihe ibyo ari byo byose urimo, waba warize, waba utarize. Menya ko Imana igira neza, uyigirire icyizere. Mu gihe cyayo gikwiriye Imana izakora imirimo kandi Imana izitamurura, haleluya. Yemwe bantu, hari ibintu bijya bidutera ubwoba mu gihe turimo, dore turi mu mpera z'umwaka. Hari byinshi cyane biba biteye ubwoba, ariko ntabwo ari igihe cyo kugira ngo icyizere cyacu dufitiye Imana kigabanyuke, ahubwo nicyo gihe kugira ngo cyiyongere. Tugirire Imana yacu icyizere, Imana itugire neza kandi Imana itwambike imbaraga. Reka dusenge Imana, dusabe Imana kugira ngo ituzamurire icyizere tuyifitiye. Imana ishimwe. Turagushimiye Mana nziza, turagushimiye Mana ishobora byose. Uri Imana nziza, urakiranuka kandi urera. Uwakugiriye icyizere wagubwa neza, uwakugiriye icyizere abona amahoro, uwakugiriye icyizere abona byinshi umuteganyiriza. Ndagusabye ngo utwongerere icyizere tugufitiye, udushyigikire, ubane natwe mu izina rya Yesu, amen.